Uyu mukobwa ni umurozikazi. Igihe kimwe yari yasuye abavandimwe be, arangije ajya mu gikoni. Icyo gihe umukozi ntawe wari uhari, asa nkaho yari agiye mu nzu. Arangije asohora ururimi, ariko ku bw'amahirwe make ntiyakora ibyo yari agiye gukora, kuko umukozi wo mu rugo yahise ahagera, ariko ntiyamubonye neza. Ariko yabonye uwo mukobwa yarasize mu gikoni yikanze. Nuko umukozi amunyuraho, akomeza kwikorera ibyo akora. Aramubaza ati: "Se hari ikibazo?" Ati: "Ntacyo." Aramukomeza aramureba, amubaza nimba hari icyo yamufasha. Undi amubwira yuko iyo ari mu gikoni akunda kwinywera ka cyayi yakoze cyangwa se agakawa yikoreye. Umukozi aravuga ati: "Okay, ibyo nta kibazo, komeza ubikore, ariko nuza kugira icyo ukenera uze kumbwira." Ariko barebana, umukobwa asa nk'ufite ubwoba, ariko umukozi nawe asa nk'umwereka ko atamubonye, nk'uko n'undi atari yamubonye neza. Arisekera, arangije akikomereza uturimo yari arimo. Nuko umukobwa abonye umukozi arebye hirya, arongera asohora rwa rurimi rurerure. Mu by'ukuri rwa rurimi rwiwe rumeze nk'ururimi rw'inzoka, hariho ubumara. Nuko ubumara yaraburekuye, abushyira mu cyayi umukozi yari agiye gutwara, agiye gushyira nyirabuja. Umukozi yongeye guhindukira, abona wa mukobwa nanone hari ibintu ari gukora, ariko ntabibone neza, ariko akabona uwo mukobwa afite ubwoba. Nuko umukozi arongera aramubaza ati: "Ese hari ikibazo?" Undi aramubwira ni ntacyo. Nuko umukozi aregera ya safuriya, ngira ngo umukobwa yari amaze gushyiramo uburozi, yitorera amazi ashyushye, akora icyayi, yishyirira nyirabuja. Ariko mu by'ukuri uyu mukobwa icyo yari agambiriye ni ukuroga nyirabuja w'uyu mukobwa. Nuko umukobwa afata icyayi, aramubwira ati: "Ntacyo, guma mu gikoni, ugize icyo ukenera waza kumbwira." Umukozi aravuga ati: "Reka ngende, ndaje, ntuze kurambirwa, ugume aho ngaho." Nuko undi nawe aramubwira ati: "Nta kibazo, ndaba ndi hano nkora ka cyayi nk'uko nabikubwiye, nkunda kwinywera ka cyayi nakoze, igihe uza uransangira hano." Ati: "Sawa." Nuko umukozi atwara cya cyayi, agishyira nyirabuja. Ngira ngo murabibona mwese ko yari agiye. Hanyuma umukobwa nawe asigara hano yishimye, avuga ati: "Uko byagenda kose ngomba kubarangiza, gahunda zanjye zigomba kugerwaho, ngomba kubica mwese." Ngira ngo murabibona ko yari yishimye. Nuko umukozi ashyira icyayi nyirabuja. Ngira ngo nyirabuja asa nkaho yari arwaye nimba atarabyutse. Nuko murebe ukuntu Imana ikora mu muntu. Amuhereje icyayi, agiye kumva yumva hari umuntu ukomanze. Aramubaza ati: "Ese uwo ninde?" Ati: "Sinzi." Arongera aramubwira ati: "Nyamara hari umuntu ukomanze." Icyayi yari atarakakinywa. Igihe umukozi akivuga ati: "Ese reka ndebe," agiye kubona abona ni umugabo wuje. Reka turebe. Ati: "Ndebera neza nimba daduje." Abona ni umugabo wuje. Icyaba gishubije wa mukozi. Murebe ukuntu Imana irinda. Arangije arahaguruka, ahobera umugabo, aramubwira ati: "Daddy, nari ngukumbuye." Undi namubwira ati: "Mummy, nari ngukumbuye. Nuko wiriwe ute se? Urumva umerewe ute?" Ariko bakiri aho, bumva ibintu biri kumeneka mu gikoni. Umugabo arababaza: "Ese ni iki kiri mu gikoni?" Umukobwa w'umukozi wo mu rugo arababwira ati: "Ariko hari umukobwa waje kudusura, ariko atubwiye ko ashaka daddy." Ati: "Niwe wenyine ashaka kuvugisha, nta wundi muntu ashaka kuvugisha muri uru rugo." Babiteraho urwenya. Umukobwa aravuga ati: "Reka ngende ndebe umuntu uri gushaka umugabo wanjye. Ngese kuki atanshaka kandi nanjye nyiri urugo?" Nuko aragenda, umugabo asigara hano n'umukozi. Hanyuma wa mukobwa w'umurozikazi yasigaye amenagura ibintu. Agiye kubona, abona umukobwa araje, ariko bisa nk'aho bari baziranye. Nawe ati: "Wandaye we, wageze hano gute?" Undi nawe amubwira ati: "Wandaye we, nawe wakaba ukiri hano?" Ati: "Njyewe ntakabaye nyiri hano, hano ni urugo rwanjye." Indaya ikavuga ati: "Urugo ni urwawe, ariko wantwariye umugabo, ninjye wakabaye ndi hano." Biterana amagambo, barashyashyana, benda kurwana. Umwe avuga ati: "Urugo ni urwanjye." Undi nawe avuga ati: "Ntiwakabaye uri hano, nanjye rwakabaye ari urwanjye." Nuko umugabo nawe aba arahageze. Ariko mwibuke umukozi yari yababwiye yuko umuntu uri hano ashaka umugabo gusa. Nuko iyi ndaya ikajya ikomeza ivuga ngo nanjye nyise indaya kubera ko bakomeje bavuga, akavuga ati: "Njye ntiwakabunganiriza, icyo nshaka ni umugabo wanjye gusa, we singushaka, sinzi impamvu uje hano. Ubundi umugabo wawe ari he ko ari we nshaka?" Nubwo umugabo barahageze, aziyerutswe: "Ngaho se mbwira da, Umugabo wawe arahageze, ngaho mbwira icyo ashaka kumbwira, umugabo wawe naje." Nuko undi atangira kumwegereza, avuga ngo: "Umugabo wanjye." Nuko wa mugore aramubwira ati: "Chéri, nawe ntiwakwigira gutyo ugatinyuka ukaza wita umugabo w'uyu mugore, nta soni? Birasa nabi pe, biragayitse." Ati: "Mureka mbwire chéri." "Ngaho mbwira se da." "Dore ngaho re." Nuko aragenda. Nuko akigenda, umukozi wo mu rugo yari yagarutse hano mu gikoni, yumva wa mukobwa aje yitonganya, atongana, avuga ati: "Ubundi ntimwakabaye muri hano mwese." Umukozi aravuga ati: "Birandangiranye, reka nihishe." Ajya mu gikoni, ajya munsi y'utubati, arihisha. Agiye kumva, yumva wa mukobwa aje yivugisha ati: "Ndabica, ndabarangiza, aho kugira ngo mbure umugabo wanjye mwese nabahomba, nkabahomba mwese, nkamenya yuko mbahombye." Nuko umugabo aza amusanga hano ati: "Witonde, witonde, byose uri gukora, njye nawe twaratandukanye, byararangiye, nta kintu tukivugana, nta n'ikintu tugipanga hagati yanjye nawe. Ubundi uri kunshakira iki mu rugo?" Uyu mukobwa nawe akamubwira ati: "Njyewe mbwira, waranyanze kuva twatandukana, ntukimvugisha. Kuba twaratandukanye bivuze yuko wanyanze burundu?" Undi nawe akamubwira ati: "Njyewe genda wibereho ubuzima bwawe, nanjye nibereyeho ubwanjye. Please, mbabarira, ndakwinginze, bukwawe wenyine nk'uko nakuretse, nanjye ndi njyenyine." Nuko umuhungu akomeza amubwira ati, uri we daddy, amubwira ati: "Mbabarira, mvira hano, mvira mu rugo, winteshereze umutwe w'umugore." Undi nawe akamubwira ati: "Uriya mugore ntiyakabaye ari uwawe, ninjye wakabaye ndi umugore wawe, ninjye wakabaye ndi hano, ugomba kunkunda, ugomba kungarukira." Undi nawe amubwira ati: "Please, ndakwinginze, ndeka, ndeka, genda ubeho ubuzima bwawe." Umukozi we wo mu rugo, mwibuke, ari mu kabati, arimo arabumva, aba recordinga, aba kamera, yumva byose bavuga. Uyu mukobwa akamubwira ati: "Njyewe rega, humura chéri, twanokonya tukisubiranira, uriya mugore wawe tukamuroga agapfa, akatuvira mu buzima." Ariko wa mukozi wo mu rugo abirecordinga. Undi nawe akamubwira ati: "Bakwinginze, umugore wanjye agize icyaba nanakwica." Nuko kano kasigaye mu rugo kari kuvuga ati: "Umva, byose birabarangiranye, kwanza mwese ngomba kubica, mwese tukabahomba, nkabahomba, nkamenya ko mwese mugiye." Mwibuke wa mukozi wo mu rugo arimo arabarecordinga. Nuko araza abasanga hano. Mbere y'uko dukomeza, reka nkwibutse gukanda follow na like kuri channel yanyu ya Mawombi 10, kugira ngo hajye hakomeza hayire rimwe. Buri cyumweru nzajya mbagezaho inkuru. Dushobora gukomeza iyi nkuru mubaye muyikunze, mwanditse muri comment gikomeze, cyangwa se nkazabazanira indi nkuru itandukanye n'iyi. Ngira ngo abarebye igice cya mbere mwese murabizi aho twagarukirije. Umurozikazi avuga ati: "Mwamvugishije menshi, mwamvugishije amangambure, kuki mutagira ikintu mwakiriza abashyitsi banyu?" Nuko yegereye icyayi cyari kimuri imbere, aragisumira, arakinywa, ariko yumva mu nda bitangiye kujorora, yumva ntabwo bimeze neza. Niko kwifata ku nda, avuga ati: "Mamayi, ndapfuye, bigenze bite? Ndapfuye, murandoze, mwabarozi mwe." Nuko yifata mu nda, akomeza gutaka, ariko mabuja n'umukozi bigaragare ko hari ikintu bari baziranyeho, bagakomeza barebana baseka. Umugabo we akababaza ati: "Ese bimeze bite ko muri guseka, umuntu arapfuye nyamara?" Mabuja n'umukozi bakamubwira ati: "Bose humura, mwihorere, uyu arabizi, azi ibyo yakoze, nta kintu yaba." Ariko mwibuke mbere uyu murozikazi, igihe umukozi yamusangaga mu gikoni akikanga, akomeza akigendera, umurozikazi yaje kongera kuroga cya cyayi, ariko umukozi abibonera muri miroir. Nuko umukozi aravuga ati: "Byanze bikunze ngomba kugihindura." Aragihindura, ahindura icyayi. Arangije icyayi kiroze agisiga aho ngaho. Umurozikazi akagira ngo cya cyayi kiroze yaroze bakijyanye, kumbi umukozi wo mu rugo yagifashe, aragihindura, agisiga aho ngaho. Arongera akora ikindi cyayi neza kiri mu gakombe gasa na cya kindi wa murozi yaroze. Arangije areba ko uwo murozi atamureba, areba hirya, areba hino, arangije arakijyana. Ni ukuvuga ngo icyayi cyari kiroze yagisize aho ngaho, ikitaroze aba aricyo ashyira mabuja. Kumbi ni uko byagenze. Hanyuma igihe uyu nguyu yavugaga ati: "Nta kintu mwakiriza abashyitsi," yasumiye icyari kimuteretse imbere, aba ari cyanywa, kumbi nicyo cyari kiroze. Hanyuma umukozi na nyirabuja bakomeza bavuga ati: "Se nawe byakubaho wakwiroga?" Ni ntabwo bibaho, ugomba kugenda ukirogora byanze bikunze, ubwo ufite uburozi ufite n'ikibuvura. Ubwo niko umukozi na mabuja bari kuvuga uti: "Genda, wahigiye kuntwarira umugabo, ntibikunze." Undi na umugabo agakomeza ababwira ati: "Ariko se ibintu by'amarozi, njye nawe twaratandukanye, ntaho tugihuriye, kubana nawe byarananiranye, kuki ukingendaho?" Ariko umurozikazi agakomeza kuribwa mu nda, yumva amerewe nabi, yumva yenda gupfa, agitabaza avuga: "Mamaye, mamaye." Ariko akangononwa n'umujinya bikomeza bimuvugisha, avuga ati: "Uko byamera kose, nubwo napfa, mwese tugomba kujyana, ari wowe n'umugabo wantwaye, tugomba gupfa twese bikava mu nzira, cyangwa se mwese mugapfa njye ngasigara." Nuko umukozi asigara amupepera, avuga ati: "Genda katsindwe, wari unyiciye boss, wari unyiciye mabuja." Ati: "Genda, genda." Nuko mabuja yashimiye umukozi, avuga ati: "Wakoze, wakoze kuntabara rwose, yarampitanye." Umukozi nawe ati: "Mabuja, ni ukuri nanjye sinzi uko byagenze, ariko Imana yahabaye." Umukozi arangije arigendera, ahasiga boss na mabuja. Nuko mabuja yegera umugabo we, aramuhora ati: "Daddy, ndagukunda pe."